Njye nitwa Emi. Ah, ko mbona uturutse hano haruguru usuhuye? Sha, noneho muri hano noneho mu rugo. Wese bimeze neza ariko? Ah, bimeze Aha neza. Nahese ko mbona uri kugenda wihutamo ukuntu, nari ndagukerereje se? Oya, nta kibazo, ntacyo bitwaye. Wari ugiye se? Ah, nanjye hano gatoya nko hirya yaho. Rwose sha, najyaga nkubona nyine nciye munsi y'urugo sifura ntundebe. Sha, ariko nyine ni byiza cyane kuba umvugishije tu. Yewe. Ese nawe nari mbizi neza yuko nyine twavugana tu, ni byiza cyane, ndumva binshimishije cyane. Ariko ni nkaho ari ubwa mbere mbonye muri zino karitsiye, uri mushyashya? Sha, natwe tubashyashya ino man, twaje ejo bundi, natwe tubashyashya ino tu. Ni byiza kumenyana nawe. Ese ko nagukunze se? Nkunze kano kanya se cyangwa? Naragukunda ariko nyine kubikubwira nyine byaranyishaga ati nyine nkagira isoni zo kuba nabikubwira. Ah, ni byiza cyane. Basi wenda naragukunda, cyangwa se wavugaho nk'iki gihe? Njyewe se? Ah, nabirenze nanjye nabyemera. Nawe wabyemera? Eh. Ntabwo ubu turabyemeye. Ah, ah, ntabwo nanjye hari nyine urebye nakwishimiye nyine tu. Nishimiye. Sha, nanjye ndabikunze kabisa, gusa nyine ibyacu nyine Imana ibiha umugisha kabisa. Ya, ntacyo bitwaye. Ntabwo umbeshye se? Oya, ntabwo nakubeshya kubera ko nta kanya Ibaze- ko kubeshya. Nawe byibaze ko ufashe umwanzuro w'ako kanya ugahita umbwira ngo ndagukunze, wumve nyine ngo nanjye mbese muri make nyine bambonye wumva urankunze kabisa. Ya, nk'uko nawe uhise ubimbwira ko wankunze, niko nanjye nyine mbise nkukora. Bajya mu rugo ntihagana aho? Ah, ni hirya hariya hirya. Tumeze n'ubundi ni nk'aho turi abaturanyi. Turi abaturanyi. Ya. Cyane, byiza cyane, iyo ugiye usura hariya niho mu rugo ruguru. Ah, ni ahabanye. Tuganire, nta icyo bitwaye. Ah, ntacyo bitwaye, nabonye ni n'umwana mwiza, ntacyo bitwaye. Cyane rwose. Ntareba twazahuza ubutaha. Sawa, bye. Ugire amahoro. Eh, ntareba. Yoji, Yalla. Cyane fresh kabisa. Uragenda? Cyane, ni amahoro kabisa. Murajya hese? Cyangiye kureba uje hano hirya gato, ariko ndahita ngaruka tu. Hese? Hano imbere gato ya. Ase ko nambona nta nzu ihari? Sha, wapi, ziriya sinzi zose man. Nakundaga. Kuki? Ariko wanyweye inzira yose man. Iza yose? Ahubwo se ngutema. Gutema ku gafege se? Oya, wapi, man. Gatabi se? Sha, wapi kabisa. Sinjya mfata haboro, njyewe ninywera ibyayi kabisa. Ku ngwe se? Sha, wapi, ingwe se noneho ni ibiki kabisa? Ngurana agatiri iri dage ni iryahe? Iri ni dage se koko? Sha, wapi man, ntabwo ari ubudage man, nuko nyine urabona man ubuzima ni buto man, buriya gufata ziriya boro man rero ari danger bro. Man, urazi. Kwambuka kabisa. Umuntu ufata kuri ziriya boro rero ikintu aba arusha undi, uri kumva? Eh. Nk'ubu ngewe urabona ukuntu meze. Mfite vibe, uri kumva? Ewa. Imyuka yose yose mbamagaza. Mbese ntabwo uri kunyumva se ntunyumva? Izo vibe zawe ziba zikwereka. Uri ariko wumve. Oya, ziba zikwereka yuko man urimo nta kintu kirimo bro. Ariko Nta kirimo man, ibyo byihoreremo. Ahubwo we Wakwinywera ntabwo agashusho. Sha, guhinduka se man, wapi, ntabyo guhinduka man, ntabwo nafata, ntabwo nanywa itabi man. Njye ntabwo nanywa itabi bro. Nawe wacu wapfuye icyo brother. Byihora rero ntabwo uzi Nta ukuntu tabi, njye bihenda. nta tabi nawe. Tabi rirahenda, Icyo bro. wakora cyose ntaryo nawe. Ugurire Mumeze mute se mwana? Gutema. Fresh papa. Nje numva inama zanyu nyine numva yenda we nagakwiye kukugira inama kuko ndumva Iki cyose ibintu ni arimo icyahe kukubwira atari byo. n'ikizanya. Arimo arakubwira ngo unywe itabi, wowe ukamubwira ko utagomba kuba warinywa, kandi nta nubwo ari na byiza kuba wanywa itabi. Asite buriya akamaro karyo ni akahe? Man, ugira vibe, ndikumva. Mbese wumva nyine ufite imyuka, ariko reba nk'uyu mumbwira. Itabi ntabwo ari ryiza. Ubu niryo riri mu kazi, ubu ngubu niryo riri gutuma arimo kwiyumva ko afite imbaraga. Gusa urabona nazo mfite. Ni arimo arumva ko arizo zirimo, arizo zirimo kumutera imbaraga. Ahubwo se, ahubwo Marlboro zikura he, man? Ugiye ubundi. Izi boro Ndarazicuruza. zigurira he, man? Ndanazicuruza, man, ndazifite ahantu hose. None se ntabwo akase gasura Reba gatanu? hari. Akase gisura gatanu. Njyewe uko ndimo kukubwira, njye ntabwo nakugira inama ryo kunywa itabi. Yikubeshya, yikubeshya, yikubeshya. Tukireke, man, tukireke iki cyasaze. Yikubeshya. Kiba cyarasaze, tukireke. Yikubeshya. Kwifatira inyonyo, man. Uzi ko wowe wasaze, bro? We nta Nta n'ubwenge ugira wawe. Ubundi wariye, man. Ubundi se wowe ugira ubwenge? Wariye, bro. Twigendere, uriya mureke yasaze. Amakuru yawe? Meza. Witwa nde? Nitwa Kevin. Mu rugo ni? Ubwo ni muri izi nce za hano hafi. Kagame Rususu? Ni mu nce za hano hafi nyine, ni mu makaritsiye hano duhuriye. Ubanza se ngo? Ni hano bwa mbere mbabonye. Gusa ntanakumbaza izina ryawe. Eee, nanibagiwe kubabaza nyine, mwatwibwira namwe, nta kibazo. Nanjye nitwa Raja. Kare bwa mbere, ni bwa mbere nyine mubonye muri izi karitsiye? Nyine akenshi mba ndi mu rugo, ntabwo nkunda kugenda cyane nyine, niyo mpamvu ari ubwa mbere mumbonye. None se ubwa mbere mubonye, ariko mbese ngukunda n'umugabo? Gusa unkunda gutyo gusa duhuye, ntabwo byumvikana. Ibisebe. Muri sérieux? Nyine kuba wabona umuntu ako kanya ukamukunda bibaho cyane. Aya ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Ibintu byo kubona umuntu ako kanya ugahita umukunda, si bwo ntabwo byaba ari byo. Murabanza mukamenyana nyine, mukamenyana cyane nyine, mukazabimubwira nyuma. Bite se kandi wamukunze? Aya, ntabwo meze nk'abandi nyine. Njyewe baza ugahita uvuga ati, ukavuga ngo umuntu wamukunze, nawe agahita avuga ngo dukundane. Wapi, ibyo ntabwo aba ari byo, wapi. Ubwo noneho ko wamukunda? Oya, ntabwo mbakatiye, ahubwo nyine byagenda nyine gakeya, wenda bikazaza, ntabwo mbakatiye. Harya mbwe ngo mu rugo ni hano hirya? Eh. Nanjye mu rugo ni hano haruguru, muri izi nce za hano haruguru. Ikibazo twamenyana niba mubishaka. Okay, mbese se wari uzamutse hano haruguru? Eh, hari aho bari bantumye, ntabwo. Imoso wansezeye. Nyine nk'umuntu wagukunze ntabwo wahita. Ntabwo ngusezere, ngusezere nyine, nta kibazo, ubundi namizi. Sawa, ntaribi. Ah, umuhungu. Wagwan. Wagwan. Nane. Yifashe neza? Samaye ntanze niko. Ariko ntujya uva iwanyu, ni ukubera iki? Mwana. Ese se? Cyameri wawe aba yagukaniye? Oya. Ubu se. Iwanyu hari ikintu kiriyo se? Oya, mwana. Sha, mu nda bimeze nabi, mvuye gutambaza akantu ariko ibintu bimeze nabi. Ntacyo katikozeho kadutambika hano, wenda turahura n'umubiri wawe anagutemo imirongo, murabure ko tugiye kujya. Wagwan. Uyu ni mama wawe se? Muvuye hese, bano bawe? Twari turi gutembera nyine, tuzi akazi. Uyu Uyu mutipe se ni uwe? Yewe se, ntuye hariya haruguru i Gatunga, nitwa Manuel. Uri mama wabyirize? Iyi ndi mama wiwe. Yewe, uri mama rero, narinje kugutamo imirongo. Imirongo se ni ibiki? Ngaho ni mu nyumvire nk'ibintu bigambo. Imirongo Muba ni muvuga. akazi. Akazi? Nyine ni akazi ko gutambaza injayi nyine. Wapi, ibyo bigambo muba muvuga ntabwo ari iby'abantu b'abana. Ubundi Ibyo bintu muba muvuga ni ibiki? Urabona arakuze. Arakuze, arakuze ibiki? Ahubwo wiriwe he? Kwicara mu rugo ngo yoze ibyo. Wiriwe he? Ibyombo birandagaye, ntiwavomye. Mwese ni uwo koza ibyombo, ntabwo ari uwo koza. Wowe ubundi, wowe uravuga, uvuga iki bundi? Oya, ndavuga nese kuvuga si byemewe. Ni wowe uri kumurarura mwana wanjye. Uyu muhungu ntazagushyire mu gakungu akurarure. Oya Meri, ibi ni inshuti yanjye nyine nk'uko Oya. ubibona. Inshuti se, inshuti ivuga ibi bintu ibaho? Oya, ibi ni inshuti yanjye nk'uko ubibona, uri kumva, kandi uko byagenda kose nyine ntabwo utatandukana. Hoya, muzatandukana. Ntabyo Muzatandukana. gutandukana. Ubu niyo nama ari kukugira se yihe? Reba ukuntu ameze. Njyewe nari mvuye nyine mu kazi, nuko ari ahantu natumye, niyo mpamvu nsa nabi. Akazi kameze Dore gute? ahubwo Akazi umuhungu kameze. wawe azakomeza agire isuku, sibyo? Njyewe ndeke nyine. Hoya, wago wagendana n'umuntu w'umunyamwanda ngo nawe ubure kutagira umwanda, ntabwo Oya, byashoboka. oya, azagumya afite Wapi, isuku, ntabwo sibyo? nshaka ko mugendana. Sawa, ubwo Fata nta inzira wasi. yawe, nawe akomeze iyiwe. Sawa, ubwo nta wasi mwere. Ngaho genda, ihute. Oya, mani, Duhuze we goroba nyine. ntabitanze, turibuze guhuza. Duhuze goroba. Bawe nawe taha, uriya muhungu ntabwo nshaka ko Uyu uramunije. Mutambike. Wapi, ntabwo nshaka ko mukurura, ndebera ukuntu aba ameze. None muze murebe. Mama, wiriwe. Niko muko, igihe wagendeye wari uri? Nindi yeze. Ntabwo nakunyuze uhagararanye n'agasore. Nta musore se wabonye ameze utaho? Reka nkubwire, biriya bintu simbishaka byo kujya ugenda uhagarara mu muhanda n'abasore. Aba basore b'iki minsi ni abo kugutesha umutwe. Jya wicara mu rugo, nibajya bagukeneye bajye baza kugusura mu rugo. Ubwo se ku buryo namwihorera? Mama, mbwira, uriya musore wamubonye? Oya, wari Utari kumwihorera. ibyiwe. Uriya ni uwo kugushuka, ejo akagutera inda bakakwanduza sida. Mama, uriya musore ugasanga ni ubuzima umwana bwawe mwiza, nta bubaye mutima bubi. mubagera. Ni Oya. umwana mwiza. Ari umwana mwiza yaza mu rugo, ntabwo mwajya guhagararana mu muhanda. Biriya bitugaragaza nabi nk'ababyeyi. Yumvira none, ubwo se wowe ushaka ko tuzaduhurira he? Hano mu nzu? Yego. Nzajya njya muri geto yiwe se? Oya, azajya aza mu rugo yicara akuganirize, ubundi yongere agende. Nta mpamvu yo kugira ngo mujye kwirirwa muhagaze mu muhanda. Oya Ubwo se mama, abakubonye bagize ibyo ntabwo nabyumva. Uriya muhungu namukunze, nta bindi waza Oya, umbwira. uzambwira niba unaniye, kandi nta mpamvu yo kunanira. Ubwo ntabwo Narakubyaye. nakunanira. Ugomba kujya uba uri hano mu rugo, ugukeneye akaza akagusurira. Ubwo se uriya muhungu nari kuzahura hehe nawe nyine? Mbwira. Ari kuzahurira noneho kwirirwa muhagaze mu muhanda, si urumva aribyo byanjye nkeneye? Ibyo ariko ntacyo bitwaye, icya mbere nuko nagiye muri geto Oya. yiwe. Oya, biriya ntabwo mbishaka. Uriya muhungu baranambwiye ko ari ikirara, Oya, agendana mama, nawe n'abasore si ukumva b'ibirara. amabwiriza. Oya, simbikeneye. Oya. Nanjye rero Ugomba kujya uba uri ndabyanze. mu rugo. Ndabyanze, uriya muhungu nanjye ndamukunda. Ubwo Ntabwo ibyo bintu nanjye nabyumva. Uzajye n'umubwire mubane rero. Niba wumva utakeneye kumva ibyo nkubwira, uzajye kumva ibye. Byarutwa tukagenda tukabana. Yego gitara, ariko yakuroze ha. Yandoze si uko yandoze he? Ariko Mbese mama, ubwo ubundi ko wowe numva unaniye? wowe ubundi baguteta, wowe wabaga uri he? Bagusanze iwanyu? Bansangaga mu rugo rwose. Nyumvira. Bakaba bazi ngo umukobwa wo kwa runaka, ko runaka hari umukobwa w'umutima. Ntabwo bavuga ngo Rero ubu ibyo ni yagiye abwira ibya abandi kera, basore ibyo ni ati, ibya "Hari kera abakobwa." kandi ubu turi muri viziyo. Ngo viziyo, ngo viziyo. Turi muri viziyo, ibyo ni ibya kera Oya pe. rwose, ugomba kwicara mu rugo ukaba umukobwa w'umutima. Ugenda usanga uwo musore, ubwo uzagaruka hano so yaje. Ibyo si ibyo uri kubizana kuri Oya, oya, oya. Mama, rero basi mpereza imyenda yanjye, mpereza imyenda yanjye nigendere, mpereza.